muri iki gihe cya coronavirus kuma mu rugo twashatse icyo dukora dufata impapuro zateshejwe agaciro zamaze gukoreshwa tuzibyazamo umusaruro njyewe nk'umubyeyi uruhare rwanjye cya mbere kwari kugira ngo mbafashe gutekereza ku byo bakora icya kabiri kwari kubafasha kubona ibyo bakoresha none icya gatatu kwari kugira ngo dufatanye hamwe buri gihe iyo tumaze gukurikira amasomo twiga no gukora puberi inyuguti imitako ndetse n'ibikinisho twifashishije mapuro n'ifu y'ubugari twasabye ababyeyi nkunda gushimishwa nibyo nakoze bityo gatuma nanjye numva ko ari cyo nshoboye gukora